Yeah. Akandi gace ni aka Free Comments kuri Gisenyi Ubwiza Magazine. Ubu rero ngiye kukubwira akantu baje kunyongorera mu kanya kansekeje cyane cyane cyane. Ngo umukobwa yari avuye mu isoko, yari amaze iminsi arambagizwa cyangwa se ari guteretswa n'umusore wari uje kwibera mu karo k'iwabo cyangwa se mu rusisiro rw'iwabo. Ariko uwo musore ngo yari yaravuye mu mujyi. Ariko abakobwa rero mufite ibibazo byinshi cyane, abakobwa bafite ibibazo byinshi cyane. Ntazi impamvu rutipe yavuye mu mujyi. Twikomeze turabimenya. Bambwiye yuko ngo burya uyu mukobwa ubwo yari akiva ku isoko, umutipe arimo atembera aho mu rusisiro hafi aho. Noneho ngo umukobwa yaritwariye, yaravuye guhaha utwo kurya, ndetse ngo afite n'amandazi mu shashi. Ngo noneho kuko yari amaze iminsi abona uwo mutipe, ndetse banavugana gake gake ku mutipe n'ubwiyemezi nk'umuntu wari uvuye mu mujyi, nyamukobwa akimukubita amaso abura aho kwirwa. Uzi ikintu yakoze? Uyu mukobwa yarakugenda afata igikapu yari afite, abagiteretse ahantu munsi y'umuhanda gatoya, hamwe hafi na rigore. Ugitereka hafi na rigore, ubwo yagiraga umutipe atahe nimba yo kujya atamunyuzamo ijisho. Rero abatipe bo munyamujyi atamusoma plaque. Ubwo nta kindi cyabaye, igikapu cyari biranguye tayari, ngo cyahise kibirangura tayari, ngo kimanukira mu mufereji umwepo. Nyamukobwa ubwo biramucanga uko bigenda utyo, ariko umutipe aza amusatira. Ariko bashiki bacu mufite ku bibazo binkubwa. Ni true story, ni akantu banyongoreye amuzaniye muri Free Comments kuri Gisenyi Ubwiza Magazine. Ndagira rero ngo byagenze bite? Si ibyo gusa, ntabwo byari bihagije. Yabaye mu kujya kwireba asanga afashe n'amandazi mu ntoki. He tukambayeho akwira ubushwaro, hafi hari abana, barabahereje. Namwe murabyumva, umutipe w'umunyamujyi barabahereje da, bareje b'abana ayo mandazi, kugira ngo umutipe tamusuzugura, atamufatirana n'ubuturage bwe, akaba yamunyuzamo ijisho cyane, dore ko bashiki bacu hariya nabo abamaze gusirimuka, kafu ndetse karahageze, ka vitamin C kabagezeho rwose. So icyakurikiye n'icyo, mutipe yaraje bagihora barahuye rero. Umutipe uramwe, umutipe uvuye mu mujyi arana bafite ijambo umukobwa, ubwo amasoni ni menshi cyane. Ubwo rero umutipe abona ikintu abaje kunyongorera ngo ukuntu byari bimeze, uwo mutipe nawe yari avuye mu mujyi, burya ngo yakubiswe yigarukiye ku samba aje kureba ko yahinga. Abakobwa bivuze iki? Abakobwa, intekerezo muba mufite ku batipe abavuye mu mujyi muri mu cyaro ziba zitandukanye. Umutipe nawe burya ntukigere ukangwa n'umutipe sha. Umutipe ntakagukange. Burya umutipe nawe yashobora kuba ari nyakwigendera cyangwa se ari mapyaka, tubivuga gutyo, nta kintu afite, akaba kaza akagufefeka, ukajya ukemera ugatakaza utwawe. Ngo noneho mumbwire, ese umukobwa ubona umutipe nk'uwo wiviriye mu mujyi, nawe agarutse kusuka, yambutse Nyabarongo aragarutse, agakora amakosa nk'ayo, kuva guhana ikibazo, kugura amandazi ni ikibazo, ahubwo nkibaza kuki ataba afite, kuki atagize isoni zo kugura ayo mandazi, cyangwa abe yagira isoni zo kuyarya, ahubwo akagira isoni zo kuyatwara? Ariko Mana yanjye, bashiki bacu, iyi ni Free Comment, iyi ni Free Comment. Bivuze ngo twaha burya abakobwa b'ubu rwose bisa nkaho hari ikitagenda neza. Ni Free Comments, nawe ubwo urakumva aka kantu ukatubwira uti, cyangwa se ukibaza mu mutima wawe uti: "Ese uyu mukobwa intego ye kuki yabikoze?" Burya rero hari ukuntu byaje kurangira. Nanjye nanze ko bagenda batandangirije ukuntu byaje kurangira. Umunyamukobwa yasubiye inyuma yirukanka ngo agiye kureba ngo bya bintu yataye, ngo yongere abiyore nyine yabijyane mu rugo. Akihagera se, oh. Abana baramwanitse, batwaye ya mandazi yabaye, bagerekaho na bya bindi byose ravuye guhaha, barigendera. Kandi koko byari bikwiye. Iyi ni free comments ya, turi muri free comments, aho ushobora kutubwira uko ubyumva cyangwa se ukalikinga, ndetse na ya, urakoze like, subscribing, ibyo byose bitwereka ko turi kumwe. Mwibutsa ko tugufitiye n'ibindi biganiro nyirizina bigiye bijyanye n'imyororokere, bijyanye n'imibereho yacu ya buri munsi. So urumva ko ibintu byinshi cyane, ni uko uyu munsi tuba twatangiye ikintu gisa nka weekend, twibereye muri weekend, twinjiye muri free comments za weekends. Turabakunda cyane. Kanda subscribe nyaboneka nimba ushaka byinshi byinshi byacu.